Ahari turamusuhuje nubwo tutamwegereye. Aha bajya bavuga ngo rero urugo rutagira abashyitsi cyangwa rutagendwa, burya ntabwo ibintu biba ari neza. Ndabanza kuririmbira abashyitsi kuko burya umushyitsi ni nk'umukiriya. Ngiye kubaririmbira indirimbo ivuga ngo uzagire ugaruke. Ntitubabone ubu ngubu gusa, no mu bindi birori tujye twifatanya namwe, muze kureba ko ababyeyi babyaye, muze kuduhemba, ibintu nk'ibyo mbese. Twagiye noneho. Muvandimwe wanjye ubara ijoro, uraho uracyakomaho, natwe ino ngaho turaho, uretse ko tutazi amakuru yawe. Uzagira ugaruke ubara ijoro, ese uko turi turagukumbuye. Uzagira ugaruke ubara ijoro, twese uko turi turagukumbuye. Wasize uvuze ko ugiye gupagasa, none imyaka isaze 30. Ubugande niyo haba heza hateye, mbona nta gihugu cyaruta u Rwanda. Ubugande niyo haba heza hateye, mbona nta gihugu cyaruta u Rwanda. Uzagira ugaruke ubara ijoro, ese uko turi turagukumbuye. Uzagira ugaruke ubara ijoro, ese uko turi turagukumbuye. Wasize turi ibitambambuga, none ubu twese turubatse, u Rwanda rwabonye ubwigenge, ubu ni igihugu cy'amahoro. Bakuru bawe baruzukuruje, ntiwabamenye imbyino uruyenzi. Bakuru bawe baruzukuruje, ntiwabamenye imbyino uruyenzi. Uzagira ugaruke ubara ijoro, twese uko turi turagukumbuye. Uzagira ugaruke ubara ijoro, twese uko turi turagukumbuye. Umukecuru n'umusaza bose barashaje, bapfanye agahinda ko kutamenya ibyawe. Uzagira ugaruke ubara ijoro, ese uko turi turagukumbuye. Uzagira ugaruke ubara ijoro, ese uko turi turagukumbuye. Umukecuru n'umusaza bose barashaje, bapfanye agahinda ko kutamenya ibyawe. Uzagira ugaruke ubara ijoro, ese uko turi turagukumbuye. Uzagira ugaruke ubara ijoro, ese uko turi turagukumbuye. Duherutse kumva inkuru itubwira ngo iyo habaye intambara, abantu ngo bakwiye imishwaro, wowe aho yaragusize. Ntibasukire ubara ijoro, uza twandikire dushire intimba. Ntibasukire ubara ijoro, uza twandikire dushire intimba. Uzagira ugaruke ubara ijoro, twese uko turi turagukumbuye. Uzagira ugaruke ubara ijoro, ko turi turagukumbuye. Umukecuru n'umusaza bose barashaje, barwanya agahinda ko kuta. Zuba ijoro, mbese uko turi turagukumbuye, uzagira ugaruke uba ijoro, mbese uko turi turagukumbuye.